bakunzi ba Elisa TV ubungubu tuvugana masasu iri kuvuga mu gace ka Kituku hano Igoma ibintu bimeze nabi cyane nawe uje ureba ukanayumvira barashe umukoga umwe ucuruza ibintu bya mitiyu n'ama ariate mafaranga mu kiganza bamurashe noneho abantu bafite ubwoba cyane nanjye ubwanjye ubu ngubu mfite ubwoba bwinshi cyane kuko amasasu yo ni menshi na n'ubu uri mukoga ntago turamenya nimba yapfuye cyangwa iki tuzabimenya mu kanya. Bien soldat, on a pas Yes, alo, mwaramutse neza? Yego, yego. Tukwakira yivu, turi mu kiganiro kuri Elisa TV. Yego. Bigendanye n'amakuru ari waduhaye ya situation yabereye mu mugi wa Goma, nagira ngo uhu mwanya ari kumwifuriza igitondo cyiza birumvikana. Yego, namwe Elisa TV. Ego tugushimira ari nako kandi twifuriza igitondo cyiza abadukurikira bose muri rusange. Ndagira ngo noneho utubwire situation ihagaze ite bimeze bitaho mu mugi wa Goma. Marira ku bantu bamwe arayavuga amasasu menshi atari makeya kandi mu masaha atandukanye kandi menshi so ni kuvuga ari umunyamakuru umwe wo kuri Mishapi Voice yabasiwe ni n'abantu bamuteye ibyuma kandi umukobwa nawe ucuruza mitiyu bamurashe mu nda ndakeka ko ari aka video na ndaza gukorera bo ntabwo turamenya abari bo babikoze ariko mu kari gace ka Kituku karimo bazalendo benshi karimo n'abasirikare benshi none turi kwibaza igitumye ibi bintu byabaye muri amwe mu makuru nagerageje kwakira biravugwa ko baba atari ingabo za leta ngahubwo baba ari bamwe mu mabandi yazengereje mu mujyi wa Goma sinzi nk'umuntu uherera mu ibyo bice amakuru mwabashije kwakira cyangwa se kumenya ateye ate uko biri kose n'amabandi ariko ya mabandi nyine n'ubundi ibari basirikare n'ubundi bafite imbunda bambaye n'igisirikare bambaye imyenda y'igisirikare rero ntago twamenya abari bo kuko nta muntu wabashije kubabona kuko bari barasaga kugira ngo abaturage bariba baje gutabara babashe kwinjira mu ngo zabo cyangwa mu bipango byabo ariko ubona uyu mukobwa we yangiritse mu nda kuko isasu yamufashe mu nda ariko nanyeyo aki umeka bamujyanye kuri Sebeka Virunga no bamujyanye bo uriya munyamakuru we wamishapiwe amaze kuyisiga ubuzima yoke we yapfuye rero ubona ko ni urugo ni ikibazo ntabwo wamenya amabandi yariyo umenye si mabandi ni zahehe ntabwo wabimenya amakuru yemeza ko uriya mumama cyangwa mukobwa tutaramenya neza imyirondoro ye ngo yaba yavuye mu buzima byaba ari byo oya njyewe nagize akivuga ati ataka
umuceri we akivuga ndetse ariko avuga ati munjane vuba bimeze kuriya ngo nimba yaje kwitaba Imana mu bitaro ariko ndakeka ko ntabwo yari yitabye Imana. Ibi bikorwa bikomeza kwibasira abaturage, nyamara kandi mu minsi mishye aribwo twakira amakuru ko umujyi wa Goma urimo akavagari k'abasirikare n'ingabo. Ibi bikorwa cyangwa se uyu mutekano muke ahanini wabukururwa n'ubwinshi bw'imitwe myinshi itwara gisirikare barizwa mu mujyi wa Goma. Ubona hano abasirikare bo ni benshi ariko urebye mu makaritsiye ibikorwa bibasiye abaturage byo nabyo ni byinshi. Noneho tuba twibaza kimwe nawe uko uri kwibaza tukibaza ati ese aba basirikare nibo bari kubikora, kuko simbone buryo ki umujura ashobora gutinyuka kuza kwiba kandi azi neza ko turi mu sekirite y'intambara. Kandi urabizi ko basirikare ni benshi mu ijoro, ijoro yose ni abasirikare. So rero ugasanga binjiriye muntu bakamusanga mu gipangu cye, bakamusanga yaryamye, bakamutera ibyuma, bakamugirira nabi, umva ko ni ikibazo. N'aba ngaba turi kuvugana nabo, uwo munyamakuru yari avuye mu kazi muri iryo joro kuko we yararagaho, donke niwe wabaga uri kuri antene ya nijoro. None mu masaha yo kugaruka agiye kureba buryo iki ashobora gufata akamoto ko kumugeza mu rugo, kuko mu saa kumi n'imwe moto ziba zitangiye kugenda. Niho yahuye n'amabanki, yahuye nabo. So uyu mukobwa nawe bamusanze mu nzu, bamusanze mu nzu, bamukuyemo, noneho bahita bamurasa. Umva ko n'ibikorwa bibasinyo ku muntu kandi bibasanze aho baryama, iki ni ikibazo gikomeye cyane. Kandi leta igomba kubyagurukira bakamenya ko umuntu agomba kubahwa. Reka wenda ibyo situation mu mujyi wa Goma uraza gukomeza gukurikirana, ndetse urebe cyangwa se tureberere uze kutubwira uko biza kuba byifashe. Ahubwo kuvuga n'ugutaruka, reka duse nk'abareba inyandiko nakomeje kubona zicicikana ku mbuga nkoranyambaga bivugwa ko ari migambi twakita mibisha abarwanya baba FDLR ndetse na General Mayanga w'umurundi barimo muri misiyo ngigamije gufata Sakeshasha kugeza za Minova. Ibi byo iyi situation ihagaze ite ko byo biri konsandikira n'intambara cyangwa se n'urugamba? Mbo uko biri koshe kubona ko ari abantu bayanditse kandi mbona ni ikaramu yanditse ntabwo ari itangazo iri ofishiyele ya leta cyangwa se y'igihugu runaka. Ariko ni abantu banditse itangazo bagashyiraho n'amazina yanditse. Urabizi ko umaya kubejo ntabwo baramubona, kibona ni kimwe cya mbere. Noneho iyo bavuze ngo ari mu nama na FDLR birashanganikisha, ntabwo twamenya ukuri kwabyo. Ahubwo ndakomeza mbikurikirane menye ukuri kwabyo, kuko Elisa TV ivugisha ukuri kandi igasesengura ikintu gifite ubuhamya. Ukuriye ndaza nibirebe neza uburyo tuzi gusesengura ikintu dufitiye. Ariko ikintu cyanditse n'ikaramu kuriya njye ngifata nk'igihuha. Kuko umuntu wanditse n'ubundi ntabwo ageze no kwishyira ku rupapuro avuga ati ni ibyo runaka nabyanditse. Yose birashoboka muri iki gihugu, na kitashoboka iki gihugu kimeze nka Sodoma, kwa kundi wabona na Sodoma mu bibiliya yanditse. Kuvuga muri make abantu bafite uburyo ki babibonamo nabo. Ariko njyewe ntabwo nakwemeza kabisa ko ibyo ni ukuri, kuko byanditswe n'ikaramu kandi bitashyirwaho umuntu wabyanditse. Ubu kugeza ubu ibi tubifate nka manipulation, tube turetse kubigira ukuri, kuko impamvu dusa nk'aho bikomojeho nabonye byagiye bigarukwaho n'ibitangazamakuru byinshi bikorera kwizi social media cyangwa se numva abantu les réseaux sociaux.
ubwo ni muri France nekereza ko wenda twaba dusa nkaho tuducumbikira kujya tuze kubanza kumenya ukuri kwabyo niba koko byaba ari ukuri. Reka duse noneho nk'abakomoza gato kubijyanye na frontline haramutse iki, nibateye icyumvirizo mu bice bitandukanye cyane cyane ubwo mu bice bimazemo iminsi byibasiwe n'intambara aho muri axis za Masisi, kugeza ubu haramutse iki, haravugwa iki? Kugeza ubu ngubu ntabwo turahumva ibintu bihuje hakurijyanye amatwi yacu kuko aracyari mu gitondo, ahubwo mu masaha atatu saa mbiri tuzaba tumaze kumenya ibyo ari byo kuko raporo nyinshi tuzaba tumaze kuyibona. Ubu nanjye ndi kuyitegura kujya mu kazi kandi uyu munsi ndabizi ko tuzaba dufite ibiganiro bikomeye cyane ku masaha yo kumanwa tumenye ese bimeze bite mu myanya y'urugamba. Ariko mu iri joro amamodoka menshi cyane menshi y'abasirikare yaraye iri kugendagenda mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma araye agenda amamodoka y'amajipe menshi, urabizi ko ngenduriye muhanda, niyo mpamvu ikintu cyose kitambuka ku muhanda mba numva ko iki kintu ni iki kuko ngenduriye muhanda kandi hejuru ku etaje mba ndi kureba, nshobora kureberezwa ngazimitara ariko ngareba ibiri kugenda mu muhanda hafi mu rugo. So ni kuvuga nabonye amamodoka menshi y'abasirikare iri kuzamuka Kibumba. Ariko iyindi sinzi nimba n'isaki nabo babiri bagiyeyo, ariko nabonye kwanza bari kugenda mu mikino ya Kibumba. Ni ibibazo politike ahanini birimo renforce mu bice bigiye bitandukanye. Reka duse nk'abakomoza ku bice izi nyeshyamba zirimo ziragenzura. Niki wowe ubona gisa nk'imbarutso cyangwa se kiri gutuma hashyirwamo imbaraga nyinshi cyane ko ubona ko regime y'i Kinshasa isa nk'ihagurukiye mu by'ukuri, igisa nk'aho ari ugushyira imbaraga zabo zose mu bikorwa byo kwambura M23 bice byose igenzura. Ubona ari iki kiri inyuma y'uyu muhate ukomeye cyane ariko kandi utari kwibanda cyangwa se ari umuhate n'ubundi bisa nk'abaturage basa nk'aho basubijwe inyuma ho gato kuko urabona ko ari ibintu mu by'ukuri twavuga ko bifite ukuntu bikabije? Uko biri kose bagomba gushyira ingufu mpande zombi kuko urabizi ko intambara yerutse ku kwa gatandatu no ku cyumweru yari intambara ikomeye kandi ishegeshe leta cyane. Bagomba gushyira imbaraga nyinshi mu kuranforsa abasirikare bari ku birindiro mu mwanya y'urugamba. Mu mpande zombi bagomba kureba uburyo ki baramforosa, ni nayo mpamvu aka gahenge kabayeho kuva ejo. Niyo mpamvu aka gahenge gasangaho kabayeho, ariko uko biri kose intervention igomba kuba ihari mu mpande zose, cyane cyane njyewe aho ndi kubonesha imboni yanjye. Bari kuranforosinga abasirikare cyane mu ku rugamba. Kandi bakadakora rekitema y'abasore n'inkumi mu FARDC n'abazalendo. Baracyamagara abantu tugende muze mukore igihugu. So rero ubona ko ranforosema iracyari nyinshi cyane. Ariko FARDC ifite igisirikare ifite abasirikare benshi cyane. Benshi badafite umubare imwe izwi cyane kuko abasore benshi ubu bafite imbunda kandi bitwa abazalendo, kandi umuzalendo ni ari gukorera mu kwa cya FARDC. Tugarutse gato kuri sede y'abarwanyi ba M23, hari itangazo bashyize hanze bahamagara imiryango mpuzamahanga kudaceceka mu gihe abaturage bo mu bwoko bumwe mu burasirazuba bwa Congo bakomeje kwicwa na koalisiyo irimo ingabo za leta FDLR, abacancuro wa Zalendo n'ingabo z'u Burundi ndetse na SADC. Kuba izi forces zose habe ingabo za leta mu gihugu ndetse n'abandi bagiye batandukanye bari kuvugwa mu bikorwa by'ubwicanyi ku baturage, ibi ngibi bimwe bitanga icyo gisobanuro, mubona leta cyangwa se
regime y'Kinshasa ibitayeho isa nkaho yashyize yashese amagara yanyu ngirwane na M23 muri make nk'abaturage ibi mubibona mute barabyumva leta yo irabyumva ariko ndanga uyabitayeho kuko n'umwanzi wayo ntabwo ishobora kubifata inka ibintu bifite agaciro cyane kuko uno mukeba naho wakumva icyo mukeba yakubwira kuko nagari umujyanama wawe uwo ni umwanzi wawe ahubwo abaturage bashobora kubifata nk'ari teatre bari gukina kuko nimba leta iri kuvuga ngo ari bazarendo bandi bari mu kwacya M23 nabo bigize bazarendo so urumva ko ari imvugo ebyiri leta ikavuga ati ntabwo iri gukorana na FDLR yari imvugo ebyiri so muri make twebwe ni nk'ari teatre iri gukorwa mu mpande zombi ari guverinoma ari M23 nta ukuri kumwe kuhari mu gukorana na FDLR n'ubwicanyi keretse bazane ba espere kuva mu Burayi bakareba abo bantu bishwe n'abande byagenze bite ni mu kahe gace hanyuma noneho bariya ba espere nibo bazatubwira ko abo bantu bishwe na FDLR cyangwa bishwe na wazalendo cyangwa bishwe na bantu runaka abo ba espere babivuga mbona ko ariko bimeze. Okay, noneho ku yindi kote dusa nk'abakataho gato ariko tudatandukira n'ubundi murongo wacu. Ingabo za SADC zimaze igihe kitari gito aho ku butaka bwa Congo, amakuru amaze kumenyekana go guhera tariki 15 z'ukwa 12 ari bwa bambere batangiye gukandagira mu ibyo bice biza kugirwa ibanga ariko nyuma gato biza kumenyekana n'ubundi. SADC iravugwaho kuba muri no minsi itambutse yarazanye ibikoresho biremereye cyane bisanga n'ubundi artillery zisanzwe zikoreshwa mu ibyo bice. Iyo mwumva hari ugusa nkaho cyangwa se bisa nkaho hari kwinjizwa ibindi bikoresho bishya biremereye kandi bihari bisanzwe byica abaturage, ni ngamba ki mufata cyangwa se mwifatira kubwo umutekano w'ubuzima bwanyu? Kino tuba tumenya nk'abaturage sibyo guhunga mu gihe biregereye umujyi kuko nayo ni ngamba umuturage aba yakoze kuko umuturage nta mbunda agira nta kiso kuvuga ati igisirikare kirahari kizarwana so no gusenga Imana cyane cyane umuturage yisubikirije Imana cyane avuga ati ni Imana irinda kandi izakomeza iturinde utwebwe nta kintu twakora wakora iki nambare iri kuvuga nta kintu wakora icyo gihe ni ukuba uri mu rugo munsi y'uburiri ikiza kugusanga hariya bare kiragusanga twarabimenyereye maze kumenyera ko iyi nambare biza ikasiga bamwe ikayitana n'abandi nimba umuntu nawe azaba ari mu mubare w'abantu bazitana bari iba byaje tubikaza twabimenyera kuriya. Okay, reka noneho duse nk'abakataho gato cyangwa se mu by'ukuri twerekeze ku yindi ngingo inagana ku musozo. Ingabo za leta ndetse na Perezida Felix Tshisekedi baracyafite gahunda yuko batazigira na rimwe binjira mu bigano n'abarwanyi ba M23 mu gihe uyu mutwe uvuga ko nawe uzashyira intwaro hasi ari uko akarengane gakorerwa abakongomani bose ariko by'umwihariko ku gice kimwe cy'abarwanda fone gahagaze. Ku gucengana aya macenga politike, wowe nk'umunyamakuru ubona ikibazo cyangwa se umuti w'iki kibazo uzaba uwuhe? Wabise neza cyane uvuga ati iyo macenga politike n'ubundi ni nk'ari mukino bari gukina idashaka ko abaturage bamenye ukuri kwabyo. Njyewe mbona ikintu cyose kitaciye mu politike stabilite politike no kuganira ewa sinzi nimba yakunda mu buryo bwo kutaganira. Abagabo babiri baraganirira ku icupa igisubizo cy'ibibazo bafite
ariko mugiye uvuga ati twe nago tuzaganira abandi baravuga ati natwe nago tuzashira hasi ibyo nagari kuganira ahubwo ibyo ngibyo ni bushotoranye mu gushotoranya mu kwitana bamuhana nakubahana kubakurimo hariyo ibintu ntabwo iciye bugufi ivuga ati reka dushyire intwaro hasi tubereke ko dushaka rukundo ari barefere bavuga ati ntabwo dushobora kuganira nabo kumva buri muntu wese ari kwima mugenzi we ibyo ashaka kugira ngo n'amayeri yabo kugira ngo tugere mu ntambara nyine abaturage bifire nyine nimba baba babona amafaranga mu rupfu rw'abantu simbizi ariko njyewe muri make njye nshaka nanjye baganishe ibiganiro no kumvikana cyane uburyo sinjya mbyumva ukuntu abagabo bangana kuriya babwize bafite amadoktora bafite iki bafite ubushobozi bose bakavuga bikumvikana ariko bakananirwa gukemura ikibazo kiri hagati yabo ibyo bintu bijya binjana cyane ukansanga n'abaperezida mu bihugu bitandukanye nabo babuze umuti w'icyo kibazo ibaza ese ni ikihe kintu kiyishe inyuma y'ibyo iyo Europeni n'abagabo bazi kuvuga isi yose barayirebera ariko banze nubwo ati n'ubushake buke bari gushyira imbaraga nkeya cyane mu ntambara iri muri Congo ariko nyamara iri kwitana abantu benshi ku munsi iri gutwara abantu kabisa so rero ntago njyewe nka musesenguzi nta kintu navugaho byinshi ntago navugaho byinshi ahubwo nababwira ati baganishe ibiganiro bizima baganishe ibiganiro bizima. Reka tugushimire kuri uyu mwanya muri iki gitondo n'aya makuru tugejejeho. Yego murakoze. Ubundi uze ukomeza kudukurikiranira uko byifashe mwibyo bice. Yego. Ubundi dukomeza kwifuriza kugira umunsi mwiza. Namwe umunsi mwiza n'abakunzi bacu bose. Murakoze. Numuvandimwe uri mu mujyi wa Goma ukomeje kudukurikirana uko byifashe cyangwa se uko bihagaze muri situation zikomeje kugenda zibera muri biriya bice. Hari byinshi biri kuvugwa n'ubwikanyi komeje kwibasira abasivili cyangwa se abaturage muri biriya bice, ubona ko hagomba gufatwa ingamba zihariye mu gucunga ubuzima bwite bw'abari muri biriya bice muri rusange. Reka fata umwanya nk'uyu mbashimire mu mwese mukomeze kugenda mugaragaza ko muri kumwe natwe umunsi ku munsi. Imana ibahire kandi ibahe umugisha mu byo mugenda amukora byose. Turacyari kumwe ku makuru akomeye cyane ku mutekano politiki na diplomasi. Ibi byose cyangwa se n'urundi ruherekane rw'amakuru n'ibiganiro byose tuzadukomeza kugenda tubagezaho muri rusange. Imana ibahire kandi ibahe umugisha mu byo mutegura byose.